Bizimana, Bizimana! Karame. Vayo hano, ibyo mu gikoni bigeze? Biri hafi gutungana. Maze rushaho ubundi uzajya uteka kare, ku buryo saa 12:30 bizaba byatunganye. Urumva? Nizeye ko ka kana nakajyanye iwacu nta kindi kizakugora. Nibyo rwose, uzajya usanga byatunganye, nta kibazo. Ninde? Njyewe. Wowe nde? Koreta. Uje gukora iki, kore? Yego rero. Uje gukora iki koko? Gutwaye iki? Ubwo rero bwakuzinduye ngo ubwo se rugendo amaze igihe yirukanye umugore we, reka nishore mu kubita induru nziza mubonereho mubone uburyo. Si ibyo byanzanye. Ngo iki? Wazanywe n'iki? Uribeshya kore, uretse nawe ubu n'isugi ntiryanyegera. Ah, gira vuba ugatamvira aha ta, abagore mwese muri bamwe. Yewe, iyo nawe unyakirije ntintunguye. Va, nta madisikuru yawe nkeneye. Ni uko gusa ari umuntu w'inshuti wari umpaye ibaruwa ngo nyikuzanire, naho ubundi sinari kuhanyura. Akira ahubwo uramuke. Mpereza. Akira. Mpereza mpano, ngaho ugenda uramuke, ari wowe, ngaho ugenda. Yibarwa kunyifungura nkumva umutima udaterera mu gitereko cyawe bitewe n'ikira. Ni urwanjye kandeba uwo yanditsera. Apu, niyo amacinya avuye hano. Reka nsome numve ibintu yanze kumbwiza umunwa akiri hano. Nizeye ariko ko atari ukunyinga ngo tuzabane. Kuko igisubizo cyo yagitahanye ko nakunze kandi nkikunda. Umva kandi igitera inkwari kirungurira aratangiye. Mbabajwe no kukumenyesha ko ibyakubayeho byose ari igihe wabiteye. Ye? Ngo abitera ate? Nta kundi no kubyifatamo, geraso yiturwa indi. Yewe we, ngira ngo urakibuka ubupfura wangiriye umvutse ubusugi bwanjye, umbeshya ngo tuzabana iteka. Aho ngaho avuze ukuri koko, ariko se nari kubatunga ari babiri? Psh, ibyo ntacyo. Sinari kwihanganira rero kubona ubana n'umugore wawe ngo mufurahe, njye mfureke mu kitava izuba. Ariko se urashaka kugera kuki? Kubera kugukunda natumye umugore wawe bamwoshya inzaratsi zoroheje zo kugutera ubwoba gusa. Ese niwe yokanyagwa? Ya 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 ya. Yewe, ni igitangaza. Iyo mbishaka baba baramuhaye uburozi buhuta bukaguhitana. Nakwandikiye ya baruwa wabonye mu mezi yashize ngira ngo ndusheho kugukanga. Genda barampamije urakanyagwa. Umugore wawe rero nta burozi bwica yigeze. Wamahoro we, genda bararenganye koko, nanjye mbikenge. Ntukeke ko nkwandikiye ngira ngo nkwitoze, kuko ubuzima bwa jyenyine maze kubumenyera kandi bukaba bundyoheye. Uramuke. Ha. Ya, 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 ya. Niba wateguye biriya byose rero, ubundi ko leta yari imfura kubona atinyutse kumbwira biriya byose no kuvuga ko akinkunda. Apu, niba n'imfura aramase upfura se yaburusha uw'amahoro? Ese ibi byose bimbwiriye iki? Ndumva nececekeye, ntego zapfa mbitahuye. None dore ahubwo atumye ibibazo byanjye, ibibazo nari mfite byoroha. Ahu, Imana ishimwe. Ahubwo igisigaye ni ukujya gusobanurira amahoro uko ikibazo giteye, nkamwereka n'ibaruwa, ubundi nkamucyura, nta kindi kibazo. Ahubwo reka ndebe, uyu munsi ni kuwa kabiri, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, nzajya ku cyumweru. Bizimana, Bizimana! Karame. Bayo hano, banguka, akira amafaranga. Nzane byeri? Ariko wowe buri gihe utekereza byeri. Nzane iki se? Dore Fatima, uzinduke ujya kumanaguriza kositimu yanjye y'umukara muri avenete, urumva? Ye. Ngaho ugenda, buri gihe ni byeri gusa. Kuzi bwabo w'amahoro hahindutse. Ariko none maherutse kera. Siriya modoka ni iyande? Muzehe se yaba yaritunuje muri iyi season? Ndumva hataramiye n'abantu benshi, ashobora kuba barabaje kwitahe. Gusa ndabaza nde? Dore ka kakuze, kakuze. Karame. Ngwino hano nkubaze. Uraho, kaku? Uraho. Yego. Siko wabaye agakumi. Ubu se nabaye inkumi? Warakoze gusa nturi inkumi. Ese uracyanyibuka? Ndacyakwibuka. Si wowe wahoze uri umugabo w'amahoro? Uracyanyibuka koko. Niko se kaku, w'amahoro ariyo? Ariyo. Ntarabyara se? Yego ko yabyaye kera, ahubwo uyu munsi nibwo bazanye urugori. Bazanye urugori? Eh. Bande? We nande? We n'umugabo we. Umugabo we? Eh, nyir'iriya modoka ni umucuruzi wo hirya hariya. Umucuruzi w'umusore se? Oya da, amaze igihe apfushije umugore we wa mbere. Yewe, nanjye hari aho nari nyarukiye, nuko gusa nari nanze kunyura hano ntabashuhuje. Cyakora cyo ubwo aribyo bisa n'ubukwe, sinirirwa ngera mu rugo. Batampa inzoga bakantinza kandi nihuta. Ubwo se koko utambutse utabashuhuje? Oya, ntacyo bitwaye, ndihuta, nzagaruka mfite umwanya uhagije. Ngaho wirirwe. Birirweho. Nze kubagusuhuriza se? Basuhuriza uti yihutaga ntahageze. Ngo basuhuze, suhuza se abasuhuza mu biki? Ariko ndahashiriye pe, kuko ngo amare y'umugabo atemba ajya mu nda. Mbega urukundo amahoro yankundaga! Yarujejwe no kuva iwanjye ahita ataha iw'abandi. Yego, ukuntu nishyiragamo ngo niyo yapfa nta wundi mugore narongora, naho yarateganyije n'umusigire wo kunsimbura nkiriho. Ndashize pe, ariko ubu nta wundi nsigaranye ushobora kumvura iki gisebe cyameze ku mutima uretse Koleta. N'ubundi we yaranyikundiraga, uretse ko yari yarigize simbikozwa. Ntawe se umuntu watinyutse kumbwira bya bindi. Ikindi kandi yashaka kuko burya baranyicishije kawa amahoro po, nubwo kize burya ni ka mutima muke washi kabishwe kagiye. Niyo bagaho n'uburozi bwica burya kaba karabungaburiye nta kuzuyaza. Maze rero namera ku kasaka abandi, ngiye kwa Koleta musaba imbabazi, nankundira ahubwo mutahane tubane bishire, nta kundi, reka ngende aribyo. Ariko se mukagira Imana mwe nantera ishoti nk'iryo namuteye ubushize, ndabigirane ndabyifatamo nte? Po washa, ariko ndi umugabo ndihagararaho, kandi ngo nta nitinya itarangurutse. Muraho yemwe abahano? Yego, muraho. Yego. Ego, ni wowe Seruge? Nigeda. Noneho imvura iragwa. Biraba amahire. Hano uhaye wowe n'ikira? N'amatara y'urukumbuzi. Ukumbura jyewe? Umvara gakabaje umutima kazindura amaguru da. Ereka noneho ngo ukore ubwo ari wowe umbanje. Ahubwo mpobera urakore. Heza kuzwe. Iteka. Uricara se da? Murasinje kurahura. Ngaka agatebe ushyikeho. Akoze kugira ngo sinarindushye. Burya rero igihe uherutse mu rugo nasomye abarwa yawe, nsanga mu by'ukuri ari wowe wenyine unkunda. Aha noneho se? Umvara nibyo, kandi burya ngo ni byiza gukunda ugukunda, kuko ngo ukunda burya aba yikundira undi hirya. Nibyo rwose. Nasanze rwose ntaho ndi twakongera kubana atari wowe. Niba uvuga ukomeje nanjye ndabishimye. Wabyemera rwose nta ngingimira. Koko Seruge? Nibyo, nzakuneza nkunezeze, nzagutetesha rwose ngutake, nzakubera urubavu nkuvune mu byago ndagapfa ndetse. Oya, ntugapfe wowe ukabahowe. Ugize ngo ndakubeshya? Nabyemeje rwose ubu. Reka ahubwo njye gushaka imodoka duhite dupakira, singusiga, urumva? Reka nanjye noneho nsigare ntunganya utuntu. Oya, nibyo, ndaje. Urasanga byose byarangiye. Ndaswayo, ndaje. Witegure. Bizimana. Karame. Enda nshakira abantu batatu, abasore batatu bapakurira modoka. Urumva? Hanyuma nawe akira amafaranga. Nyarukire hariya kuri bare bakumpereye ikazi ya byeri, urumva? Ndabyumva. Manyinya ariko. Kandi ugure n'ikazi ya fanta uvanga ariko. Dore dufite umushyitsi w'imena. Nibyo. Gira vuba. Kore. Karame. Hanyuma se utegera iki kutinjira? Karibu ya, niba urisanga hari ikindi Ni kibazo se kandi? byiza. Se wa mwana wanyu ko adakoma, arasinziriye cyangwa madamu yaramujyanye? Reka nanze ko yanyongerera umuruho ushyira nyirakuru niwo murera. Hey, noneho rero ni ukumuzana akazajya akina na mukuru we. Uti nimpamo koko se? Fara nibyo da. Uzi ko nayatinye kubikubwira ngira ngo ntabwo wabyemera. Nabuzwa n'iki? Umwana ni umumarayika, nta kosa afite, ntiyazira ko yavukiye mu macuma acanye, kandi sinagukunda ngo nange amaraso yawe. Ariko se kuri umwana mwiza de. Oya, ni ukumuzana rwose. Ndishimye rwose. Ni ukumuzana akajya akina na mukuru we. Ibyo rwose ndabishimye, nimpamo. Ikinamico.